Nanjye ndashimira Imana cyane kubera ko n'iby'igikundiro kurindwa icyumweru cyose hanyuma umunsi nk'uyu ugahabwa amahirwe yo kuganira n'ubwoko bw'Imana ni ibintu umuntu wese atafitiye amahirwe izina ryawo rihimbazwe. Muri uyu mugoroba rero ngongeye kuba kumwe na Muzola Vieira ubundi ndi umufarumasien ariko ndi hano nk'umubwiriza butumwa w'ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima kandi ni ubutumwa bwihutirwa muri iyi minsi ya nyuma isoza amateka y'isi. Ubwo rero Uwiteka Imana abane natwe adushoboze hanyuma izina rye rihabwe icyubahiro. Muri iki cyumweru twiganaga ingingo ivuga ngo Uwiteka agushaka kuri muzima. Abantu twari kumwe ku munsi wa mbere twabanje kurebera hamwe ni ubuhe butumwa tugomba kubwiriza abantu mu byerekeranye no kwitungira amagara mazima. Ese tubukura he? Twasanze tubukura hambere muri Bibiliya, aha kabiri twabonye tubukura ni mu mwuka w'ubuhanuzi, aha gatatu twabonye tubukura ni muri siyanse y'ukuri, siyanse itabanje gucishwa ku ruhande. Uwiteka rero atuyobore ngira ngo ku munsi wa kwa kane Wednesday twize ukuntu noneho dushobora kubona urukingo ruruti izindi nkingo zose zigeze kubaho. Niba mubyibuka twaboneye hamwe ko Imana ire mu muntu yamuhaye inzitiro cyangwa ibintu bimukingira bituma atabasha indwara zidapfa kumubonerana. Urukingo rwa mbere cyangwa uruzitiro rwa mbere twabonye ko rugizwe n'uruhu, rugizwe n'amacangwe, rugizwe na side yo mu gifu. Ibyo byose ni ibintu bituma umuntu atabasha byica za mikorobe zari gutera umuntu indwara. Ikindi twabonye ni uturemangingo twica tufata za mikorobe cyangwa za virusi tukazimira tukazica. Ikindi twabonye ni uturemangingo dukora abasirikare baza kurwanya wa mubiri wa mwanzi wateye umubiri. Ngira ngo tumaze kubibona twahise tujya muri Bibiliya no mu mwuka w'ubuhanuzi no muri siyanse tubona iki? Tubona iby'Imana yashyizeho yaremye nk'imiti. Ikintu cya mbere twabonye ni ibiryo. Niba mwibuka mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 29 twabonye ko twahawe ibimera. Adamu akiremwa yahawe ibimera kugira ngo bimutunge, ntabwo yahawe inyama, nta nubwo yahawe ibindi bintu bikomoka ku matungo, ahubwo yahawe ibimera. Icyo kintu tumaze kukibona twasanze ibyo bimera byuzuyemo imiti myinshi, imiti iturinda indwara. Twarebye imyitozo ngororamubiri kuva kiremwa. Adamu yabwiwe kurinda ingobyi, murabyibuka, no kuyihingira, ni ukuvuga kuticara hamwe. Twabonye ko iyo adahinga niyo atayirinda nta kibazo cyari kuba, ariko Imana yagira ngo aticara hamwe ahubwo akore imyitozo ngororamubiri. Icya gatatu twabonye niba mubyibuka neza, twabonye ko amazi arimo imiti. Amazi usibye kuyanywa imbere akatuvura ibintu byinshi twabonye ko n'inyuma hari ibyo bita hydrotherapy, Imana yashyizemo imiti ku buryo tuvurwa tugakira. Ikindi twabonye imiti Imana yashyize mu mirasire y'izuba, niba muyibuka. Mirasire y'izuba twabonyemo imiti itangaje ikiza amagufa, irinda kanseri. Imiti rwose Imana yishyiriye mu zuba igihe yariremaga. Ikindi twabonye niba mubyibuka neza, twabonye kwirinda. Twabonye ko Imana yabwiye umuntu iti ibiti byose ushobora kuryaho, ariko igiti kimenyesha ikiza n'ikibi ntabwo uzakiryaho, kuko umunsi wakiriyo no gupfa uzapfa. Ni ukuvuga umuntu yahawe uburenganzira bwo guhitamo. Ariko Imana iravuga mu gutegeka kwa kabiri igice cya 30:19 ngo shyize imbere uyu munsi ntanze ijuru n'isuho umuhamya ko shyize imbere yanyu ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo. Ariko iduhitiramo iti nimuhitemo ubugingo mubeho. Imana iduhitiramo ubugingo nubwo hari
urupfu ruba rutuzengurutse. Ikintu twasojerejeho ni umwuka wo guhumeka Imana yaremye ubwo yaremaga isanzure. Twabonye ko umwuka duhumeka wuzuyemo imiti. Burya ibiha burya amashyamba ni ibihaha by'isi. Ni ukuvuga uko duhumeka umwuka witwa oxygene tugasohora umwuka wa gaze karbonike n'amashyamba nayo akurura wa mwuka wa gaze karbonike dusohoye agakora mu byo bita photosynthesis cyangwa photosynthese igakoramo ibyo kurya turi burye ikanatanga oxygene turi buhumeke. Ni ukuvuga Imana yaremye ibimera ku buryo butangaje, ku buryo butuvura, ku buryo butuma isi irushaho kumera neza. Ariko burya umwuka mwinshi duhumeka uva mu nyanja mu tumera twitwa resalgue cyangwa utumera duto cyane ako dutanga 90% bya oxygene isi ikoresha. Uyu mugoroba rero dukomeje ikigisho cyacu kivuga ku rukingo ruruta izindi. Abantu bashaka kuza bakibaza ese ko dutangiye isabato tukatwumva umuntu ari kuvuga ibintu bya siyansi. Ariko mu by'ukuri niba mubyibuka neza twabonye ko dukoresha siyansi y'ukuri ariko itaza kuvuguruza Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Icyo kintu cyo ni ukucyitondera kuko umwuka w'ubuhanuzi na Bibiliya nibyo biri hejuru y'iyo siyansi nk'uko twabibonye. None eske dufite igihamya kibyemeza? Ellen G. White muri iki gitabo Counsels on Health yaravuze ngo girango uyu murongo si ubwa mbere musomye yaravuze ngo umurimo w'ivuga butumwa ry'ubuvuzi nta na rimwe watandukanywa n'umurimo w'ubutumwa bwiza gospel. Imana yerekanye neza ko byombi bizomatana nk'ukuboko n'umubiri. Ni ukuvuga ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima ni ukuboko kw'iburyo k'ubu butumwa. Ibaze nawe kugenda kujyana ubutumwa bwacitse ukuboko. Hatarimo rero uko guhurizwa hamwe nta murimo muri iyo yombi waba wuzuye. Ni ukuvuga turamutse tubwirije ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima ntituvuge ubutumwa bwiza ntacyo tuba dukoze. Turamutse tubwirije ubutumwa bwiza ntituvuge ibyo kwitungira amagara mazima nabwo tuba duhujije intego. Ni ukuvuga rero ivuga butumwa ry'ubuvuzi ni illustration cyangwa igishushanyo cy'ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri ubutumwa dutanga bwo kwitungira amagara mazima butakaza imbaraga iyo butandukanyijwe n'ubutumwa bwiza. Hari abantu usanga ari kwigisha koko kwitungira amagara mazima ariko mukarinda mutandukana atakubwiye Yesu abahushije intego. Iyi mirongo ni imirongo musanzwe muzi yerekana ko imibiri yacu ari insengero za mwuka. Bimwe mu byazanye Yesu Kristo ku isi ni ukugira ngo aduhe ubugingo bwose. Ni ukuvuga aduha amagara mazima yaba mu by'umubiri, yaba mu by'intekerezo, yaba mu by'amarangamutima ndetse nahe ndetse no mu bya mwuka. Ni ukuvuga Yesu Kristo rero icyamuzanye ni ukuduha ibyo byose hatabuzemo na kimwe. Iyo dusomye muri iki gitabo nanone cya Ellen G. White twabonye ko imirire, imyitozo ngororamubiri, amazi, imirasire y'izuba, imibereho yirinda, umwuka mwiza, ikiruhuko, kwiringira Imana, ibyo byose birimo imiti ituvura. Ubwo turakomeza nimugira slides nizigaruka turakomeza nabwo tuzikoreshe. Ikiruhuko, ese ikiruhuko ni iki ubundi? Umuntu akubajije ngo ikiruhuko ni iki, wamusubiza ngo iki? Ikiruhuko ukurikije uko ubizi ikiruhuko urumva ari iki? Ubundi ikiruhuko twagisobanura mu buryo bwinshi butandukanye. Ikiruhuko ni uko umubiri ntacyo uri gukora, iyo niyo nyito ya mbere. Ikiruhuko kandi ni cya gihe umuntu aba afite amahoro yo mu mutima cyangwa mu bya mwuka. Ubwo ndashaka kuvuga mind na spirit. Ikiruhuko kandi twakivuga ni cya gihe umuntu koko abadahangayitse. Ikiruhuko cya mbere twahawe cyiza kandi tudakwiye gupfusha ubusa ni ugusinzira. Ni ukuvuga mukore amasaha 8, musinzire amasaha 8, mwidagadure, mukore ibyanyu mu masaha 8. Twese tunganya amasaha
nta kintu wakwitwaza ufite igihe gito kire kugikoresheje nabi. Kuruhuka kandi biri mu rwego rwo gusabana n'Imana, niba mubyibuka Imana nicyo kintu cya mbere yaremye ibaze kurema umuntu ugahita umubwira ngo naruhuke. Ni ukuvuga ibyo biragaragaza agaciro Imana yahaye ikiruhuko. Ikindi navuga, sinzi muri hangana ntabwo biri kugenda biboneka kuri slides, byari kuba byiza mugenda mubisoma kugira ngo buryo umuntu yiga akanasoma bituma bisigara mu mutwe. Ikiruhuko rero gikenewe kingana gute? Umuntu ashaka kwibaza ati ese ikiruhuko gikenewe kingana gute? Reka babwire ko ikiruhuko gikenewe, ubundi ibitotsi bikenewe bigenda bitandukana hakurikijwe imyaka. Ariko abantu bose ba muri siyanse bemeza ko byibura dukeneye amasaha 7 kugeza ku 8 buri joro ku muntu mukuru. Ariko ku bantu bakiri ingimbi, abana b'ingimbi, ni ukuva ku masaha 8 kugera ku 9. Noneho impinja ni amasaha 16 kugeza kuri 20. Abana bato, iki kibazo hari wigeze kukimbaza, abana bato ni hagati y'amasaha 10 na 12. Ubwo rero ayo masaha yubahirije ukuramo inyungu zikomeye cyane, arizo nyungu zituma ugira amagara mazima. Ikiruhuko kandi niba turi ku kazi wikomeza gukora utaruhuka, haguruka, gira ibyo bita breaks cyangwa pause, uge uhaguruke, uruhuke, uhumeke, wota akazuba, unywa amazi, use nk'usubirana ibyo bita fresheri, use nk'usubirana amafu. Kandi kindi, gira umunsi umwe mu cyumweru wo kuruhuka. Gira ngo iki kintu Imana yagishyizeho imbaraga cyane, kuko iyo dusomye mu itangiriro kabiri umurongo wa mbere handitse ngo ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Umurongo wa kabiri, ku munsi wa 7 Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa 7 imirimo yayo yose yakoze. Mutega amatwi, Imana iha umugisha umunsi wa 7 iraweza, kuko ariwe Imana yaruhukiyemo imirimo yose. Ubu dushaka kuvuga ngo twabara duhereye aho dushaka, hoya, Bibiliya ifite uko ibara. Nujya muri Yohana igice cya 20:1 wabibona, ni kwa mbere w'isi 7 niho Bibiliya ihera. Ni ukuvuga ku cyumweru Bibiliya iwita umunsi wa mbere. Bari iyo minsi rero, umenye ko kwa 7 Imana ishaka ko turuhuka. Kuruhuka ntabwo ari ukudakora gusa nk'uko nabibabwiye. Kuruhuka ni ukuruhuka mu mubiri, ukaruhuka mu ntekerezo, ukaruhuka mu marangamutima, ukaruhuka no mu bya mwuka. Ahantu hose ukaruhuka impagarike yose. Akamaro k'ikiruhuko rero ni kenshi, ariko reka tuvugeho bike. Iyo dusinziriye ni urugero, umubiri ubona umwanya wo kwisana. Ndumva narabivuzeho, ugasanga twaturemangingo twapfuye nibwo dusimbuwe, utwangiritse tugasanwa, biba cyagiye dusinziriye. Icyo gihe ni nabwo umubiri usohora imyanda neza. Icyo gihe nibwo ya misemburo yiriwe ikoreshwa umunsi wose, umubiri wongera ukayuzuza. Icyo gihe nibwo umubiri usubirana ingufu, ibyo ibikomere wari ufite umunsi wose bikongera bigasanwa bigakira. Nibwo umubiri wisana. Ikindi uzabyumva nk'umuntu arwaye nk'umugongo cyangwa yarwaye n'izindi ndwara, ikintu umuganga akubwira cya mbere ni ukubwira ngo genda uruhuke. Icyo gihe ni ukugira ngo umubiri uhabwe uburyo nawo bwo kwirwanaho, bwo gusubirana. Ikintu gikomeye cyane mukwiye kumenya ni uko iyo twasinziriye neza n'ubwirinzi bw'umubiri bwiyongera. Murabyibuka ko twavuze ko hari uturemangingo dukosorwa, utundi tugasimburwa. Bimwe rero mu bikora ubuzamura ubwirinzi bw'umubiri ni utwo turemangingo, twabonye ko aribo basirikare bakomeye b'umubiri. Icyo gihe rero iyo usinziriye byose biba biri gusubira mu buryo. Abantu bakunda kuryama amasaha 7 kugera ku 8 n'ubushakashatsi bwabyerekanye basanze ko aribo barama cyane, nibo badapfa vuba
kurusha babandi baryama make kuri arindwi cyangwa bakunda kurenza umunani. Kuko n'abakunda kurenza umunani nabo bajya bagira ibyo bita depression. Ni ukuvuga twagombye kuryama amasaha arindwi kugeza ku munani ku muntu mukuru, ibyo bita moderation. Ni ukuvuga no gukabya gusinzira nabyo bitera ikibazo. Ni ukuvuga tugomba kumenya turaruhuka amasaha angahe. Ndabizi hano azabibaza ejo, ibibazo mu bibike tuzabiganiraho ejo nyuma ya saa sita. None se n'izihe ngaruka zishobora kuba nta kiruhuko gihagije ubonye? Umuntu uwo ari we wese iyo itaruhutse bihagije ubwonko bwe ntibukora ijana ku ijana. Kandi twabonye ko ubwonko bwacu niho tuvuganira n'Imana, niho Imana ituganiririza, niho iduhera amabwiriza, niho nk'icyumba cy'inama. Bibiliya yayise urusengero rwa Mwuka. Ni ukuvuga iyo ubwonko butameze neza nta kintu kiba kimeze neza, bigatuma udafata ibyemezo byiza. Ubu n'ubushakashatsi bwabyerekanye. Bigatuma urakara ubusa, amarangamutima yawe ugasanga uri gushihurana ku kazi, umuntu akakusuhuza ukumva umusubije nabi, akakubaza ikintu ukamutera ijambo. Ibyo byose bitewe n'iki? Kutasinziriye neza. Ku musaruro atanga, ibyo bita productivity, bikagabanuka cyane buri munsi. Kuko ndabereka inyigo yakozwe n'abasiyantifike ukuntu kudasinzira byica. Ku mutekano ibaze nk'aho ugenda utwaye imodoka ugasinzira utwaye, mwumva ukuntu biba bimeze. Icyo gihe ni ukuvuga iki? Ka kantu gato ko gusinzira utwo bita microslips ushobora guhita ukoramo nka accident ikomeye. Mu masegonda abiri birahagije kugira ngo ube ukoze nka accident ikomeye. Mu masegonda abiri birahagije kugira ngo umuntu ukora mu mashini ibimuciye ukuboko. Ni ukuvuga sinzira, fata igihe cyawe usinzire kugira ngo wirinde izo mpanuka. Ikindi kandi ubushakashatsi bwerekana ko mu byemezo dufata umuntu utasinzire neza akora amakosa menshi kurusha uwasinziriye. Ibitotsi kandi byagaragaye, wenda nuko hano mu Rwanda nta nyigo dukora, ariko nko muri Amerika mu ndwara cyangwa mu mpamvu icumi zijyana umuntu kwa muganga umunaniro urimo. Ni ukuvuga rero abantu bari gukora cyane ariko bakibagirwa kuruhuka. N'umwanya wo kuruhuka akawuta igihe areba televiziyo, areba ubutumwa bwo kuri WhatsApp, umuntu ntasinzire, ugasanga ubwonko bugumye gukinagara, ubwonko ntibugere ku ntego yabwo yo gukoresha yo kugirira neza umubiri wacu. Ubushakashatsi rero bwakorewe mu matsinda ane. Iki kintu abagikoze ntabwo ari abakristo, ni abantu bo muri siyansi. Bo bafashe amatsinda ane y'abantu bagaragaje ubushobozi bungana. Bombi bose productivity yabo cyangwa ibyo bakora babonaga bingana. Babaha iminsi 21 ngo barebe niba koko ibitotsi hari ikintu bishobora guhindura ku musaruro batanga. Abaryamaga arindwi aho kuryama umunani buri joro, umusaruro wabo wagabanutseho gusa 8%. Ushobora kuvuga muti ni byinshi, ariko 92% by'ijana ku ijana rwose 92 si ibintu bike. Ariko noneho bafata baryamye amasaha 6 basanga umusaruro wagabanutseho 55%. Hagabanutse isaha imwe ariko umusaruro noneho ugabanutseho 55%. Bareba baryamye amasaha 5 buri joro basanga batanze umusaruro ungana na 35%. Bitari byo ku ijana aho ugereranyije n'abandi cyamyarimo. Bo batanze 35% by'umusaruro abaryamye arindwi batanga. Noneho babandi baryama amasaha ane gusa bashoboye gutanga umusaruro wa 20% by'ibyo abaryama arindwi bashobora gutanga. Murumva rero cya gihe tutaryama ngo dusinzire n'abakozi n'abadukoresha bacu turi kubabeshya, ntabwo turi gukora umurimo wacu uko twagombye kuwukora. Niba tunikorera ntabwo ubwenge turi gukoresha, ingufu turi gukoresha zingana n'izo Imana yaduhaye. Turi gukoresha agace gato cyane k'ibyo Imana yaduhaye. Iyi ndi nyigo, ibibazo nabibonye ni byinshi, mu byandike tuzabisubiza ejo. Iyi ndi nyigo yakozwe ku basore bafite amagara mazima bamaze amajoro 6 bose basinzira amasaha 4 gusa buri joro. Ni iki babonye? Babonye ko bya binyamasukari turya gukoreshwa kwabyo kwagabanutseho 30%. Bivuze ngo bongereye ibyago byo ko barwara indwara y'isukari ikabije.
bongera ibyago byo kuba barwara ibyo bita diabete kubera ibi ya masukari aragumya itembere mu mubiri basanga hormone za stress izo bita cortisol na adrenaline zariyongereye cyane kandi izo ngizo nizo zongera ibyago byo kurwara indwara zitandukanye ubwo rero bavandimwe iyo uryamye ubufashe urukingo rukomeye uryamye ku gihe amasaha abiri byibura mbere ya saa sita z'ijoro ubunyweye umuti ubunyweye umuti ukomeye cyane umuti Imana yaduhaye none se wakora iki ngo ubone ibitotsi iki kibazo abantu benshi baraha ku rubuga bakimbajije ni batega amatwi ibyo batumva bazabibaza ejo tuzongera tubiganireho icya mbere ni uguha agaciro ibitotsi ukumva ko ibitotsi ari ikintu cy'ingenzi ari umuti ubundi babyita ibiryo by'ubwonko ni ukuvuga igitotsi gifata nk'ikintu gikomeye n'ubona watinze uvuga uti ndi kwica umuti ikindi gira amasaha ahoraho yo kuryama nababwiye nti amasaha abiri byibura mbere ya saa sita z'ijoro ikindi kigufasha ni ugukora imyitozo ngororamubiri uwo munsi iyo wakoze imyitozo ngororamubiri ubasha kuryama neza ikindi ni ugufungura kare gufungura cyangwa kurya hari abantu barya bakahita baryama ubwo uba uri kugabanya uri kwigabanyiriza amahirwe yo kubona ibitotsi ikindi kora imyitozo ngororamubiri buri munsi icyo gihe biba byiza uyikoreye hanze iminota 30 kugeza kuri 60 nkuko twabibonye nkuko mu byibuka twiga imyitozo twabonye ko umubiri uhita ukora za hormone z'ibyishimo zitwa endorphine za hormone zituma ubwirinzi bw'umubiri buzamuka za hormone ziturinda stress za hormone zigabanya ububabare kubera iki kubera twakoze iyo myitozo ngororamubiri yagabanyije ya stress ituma tudasinzira gira uturuhuko duto duto bimwe nise pause cyangwa breaks hagati mu kazi utembere gato unywa amazi uhumeke hari ukuntu tudahumeka neza nkuko twabibonye ubushize ugasanga duhumetse kimwe cy'umunani cy'umwuka twagombye guhumeka ni ukuvuga ugomba kuzamura umwuka mu mazuru kinzuza ibihaha ukawusohora mu kanwa inshuro 10 ukabikora kenshi ku munsi inshuro uri bushake zose ikindi ryama ku buriri bwiza mu cyumba gituje kandi kirimo oxygen ihagije ikindi kandi nkuko nabibabwiye fungura bike cyangwa ntufungure ntabwo ari ngombwa ninjoro kurya rwose ushobora rwose kurya mu gitondo na saa sita mu gitondo na kumanywa ninjoro nturye nawe ubaze sinjya menya impamvu turya ninjoro kubera iki niba ufashe imodoka ukajya Butare ese ushyiramo esansi uvuye Butare cyangwa ushyiramo esansi ugiye kujya Butare ni gute tujya ku kazi nta bifungurwa dushyizemo twajya kuryama tugiye guparika tukaba aribwo dushyiramo esanse oya ntabwo ari byo ahubwo twakwiye kurya tugiye gutangira akazi no kumanywa ninjoro si ngombwa kurya kandi niba uriye ninjoro gerageza urye wenda niba uryama saa yine z'ijoro gerageza urye mbere ho amasaha ane witegereza ngo ndaza ureba isaha uryamiraho urye mbere ho amasaha ane rwose uzaryama igifu cyawe kimeze neza uruhuke ibyo byose mugende ureba ibyo wica urebe n'ibyo uzajya ukosora ikindi ushobora koga amazi y'akazuyazi ntabwo mvuze amazi ashyushye amazi y'akazuyazi nayo ari mu biruhura ibyo bita relaxation ikindi kuri aya mazi hari ibyo bita Scottish bath cyangwa douche écossaise wisukaho amazi akonje ukayasimbuza ashyushye akonje ashyushye ibyo nabyo biraruhura nk'umuntu wirirwanye stress umuntu wananiwe cyane umuntu ushaka gusinzira ashobora gukora ibyo bita douche écossaise cyangwa Scottish bath irinde filimi cyangwa ibiganiro bya televiziyo bihangayikisha bya bindi bigustress yirinde mbere yo kuryama cyangwa kuvuga nabi kuvuga niba ari n'umwana watonganyije gerageza ko najya kuryama
mwiyunga akaryama na morali niba ushaka kwaza gusinzira neza niba hari umuntu mwatonganye gerageza mu bikemure mbere yuko ujya kuryama kugira ngo utaza kubura ibitotsi umuntu unywa inzoga umuntu unywa ikawa umuntu unywa itabi ibyo byose ni ibintu byangiza ibitotsi ubundi bakoze ubushakashatsi muri Amerika sizi impamvu twe tutabukora basanga abagabo 51% ku ijana babuzwa gusinzira ku gihe no kubera za televiziyo cyangwa izi telefone zita za smartphones uwo mwanya ugasanga bibica ibitotsi filimi cyangwa ibiganiro bya televiziyo n'abagore 42% ku ijana nabo basanganywe icyo kibazo bibabuza gusinzira kubera just ibyo bintu bya televiziyo byababase ruhura umubiri n'intekerezo biriya nababwiye bya Scottish bath cyangwa ugugenda usimbuza amazi ashyushye nakonje ikintu gikomeye cyane abantu benshi bo ku isi batazi imana babuze ni ukwiringira imana ibibazo nta uzabicikira ibazo uzahura nabyo ariko uzatandukana n'umuntu utiringira imana he we bizamwica wewe usigara uri mutaraga fata igihe cyo kubara imigisha ushobora kureba imigisha wagize muri uwo munsi ugasanga ingorane wagize na gace gato ku migisha imana yaguha kuba ukihumeka byonyine hari abantu basinziriye iyo migisha urumva uko ingana ikindi wigira ibintu bibazo ufite ubwoba ibintu biguhangayikishije Yesu aravuga ati mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura nta nubwo ari twe tubimusabaye ni uri kuvuga ati harabura iki nge nimubinzanire niteguye kubaruhura icyo gihe wamara kubishyira ku birenge bye ukaryama ugasinzira isengesho rivuye ku mutima umutima utagira gishinja nkuko nababwiye mu kubanza kwikiranura ni umusego mwiza rwose dukwiye kwisegura mbere yo kuryama hari amasengesho y'uburyo butatu njya nigisha ndetse bune isengesho rya mbere niryo bita petitionary prayer ni ukuvuga abantu bahora basaba imana yabaye nka ATM machine mana mpa kiriya yajya gusura umuntu yavayo yabonye ikintu afite akagera mu rugo mana mpa kiriya kintu nabonye kwa kanaka uwo muntu ntajya nyurwa iryo sengesho ntacyo rimarira umuntu mu bijyanye no kwitungira amagaramasi muhango hari abafite ibitabo bakayasoma hari n'abandi baba mu matorero ya gikristu bandi nabo bayafata mu mutwe wamubwira gusenga ugasanga rya sengesho rye n'iryagaruye buri gihe byabaye nk'umuhango ibyo bita routine ibyo nibyo bita prayer ritual cyangwa ritual prayer iryo rero naryo ntacyo rimara ntabwo umuntu ajya nyurwa kubera ntabwo ibintu ari kubivuga bimuvuye ku mutima ni ibintu byabaye akamenyero ni umuhango iryo sengesho ntacyo rimaze ngo ngiye kuryama mana ngiye kuryama gutyo oya ntagaruko basenga tugiye kubona isengesho ugomba gusenga isengesho rya gatatu ni ryitwa meditative prayer cyangwa meditation gutekereza ibi bintu Imana yaremye ukuntu ari byiza ibyo nabyo ni bimwe mu biruhura umuntu ariko isengesho rikiza isengesho rivura niryo bita colloquial prayer ni ukuvuga iki nicyaje ufata Imana nk'inshuti yawe magara inshuti yawe magara nta kintu yihisha inshuti yawe magara uyibwira byose nakakantu nawe umuntu wanga kuko yirabibona urayibwira uti mara urabona kanaka kuko wa muntu wanga nawe ashaka kukubuza ibitotsi wa muntu wanga ashaka gutuma ubwirize bwawe bw'umubiri buba hasi cyane bukagera hasi imana yereka imana mwereka imana nawe uti mana uriya namwangaga fasha kumukunda mana kanaka yaramemukiye mana hari amabanga utabwira umuntu ari we wese wituma akugumamo utayabwiye imana rega nutanayibwira irayazi ibwire rero uruhuke ibitotsi by'iri joro bitangwa hari abantu bazi ko umunsi w'ejo utangira umunsi utangira mu gitondo umunsi utangira izuba rirenze ni ukuvuga ubu twatangiye gutegura uko umunsi w'ejo uzaba umeze niba uruhutse n'abiri joro menya ko umunsi wawe w'ejo uwishe na bibiri iravuga ngo burira buracya umunsi utangira nijoro
tangira umunsi wawe kutegura ninjoro ejo bizaba waraye uteguye neza ari ugukomeza kandi tuzirikana ko ibitotsi ari ibiryo by'ubwonko uko ukenera kurya niko n'ubwonko bwawe bukenera gufungura ibitotsi mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura uwo ni Yesu wabivuze aduha umutwaro we woroshye ku munsi w'isabato rero duhabwa ayo mahirwe aya mahirwe ntitukayapfusha ubusa abantu bataruka isabato bagira ibyago byo kutagira aya mahirwe ni ukuvuga iki umubiri uruhuka imirimo yose ni ukuvuga bya bintu wamaze umazemo icyumweru cyose ugomba gukora amasaha 48 ukayarangiza uko ari icyumweru niyo bibiri itubwira niyo ubushakashatsi bwerekanye ko tutagomba kurenza ugakora amasaha 48 ariko ukamenya ko hari amasaha 28 utari bukoremo ikintu na kimwe utari bujye mu bindi bitekerezo intekerezo zawe zivane mu guhangayika zizanira Imana ikuruhure imibanire yawe n'abantu ni ukuvuga ibyo bita social health imibanire ubuzima bwo kubana n'abandi ni ukuvuga iyo ubanye n'abandi nabi turaza kubibona nabyo ni ikibazo cica ubuzima bwawe ubwirinzi bw'umubiri bukagwa hasi ugomba kuruhuka rero ukikiranwa n'abantu mwari mufitanye ibibazo ku uwo munsi w'isabato ugatura imitwaro ku birenge by'umwami w'isabato akakuruhura ukishimira amasezerano yo mu ijambo rye ukaririmbira Imana kuririmba biraruhura cyane abantu biga ntibaririmbe baba bari guhusha intego ni ukuvuga ukaryoherwa n'isabato ukibuka ngo Imana yaravuze ngo kubakunda Imana byose bifatanyiza hamwe kubazanira ibyiza bya bibazo byose ugahita wumva ni ibyenda kukuzanira ibyiza ugatuza reka turebe ikintu dusozerezaho ariko cy'ingenzi cyane nubwo abantu bamwe bashaka kuba batabizi ariko kwiringira Imana muri za nkingo twabonye zose uko ari zirindwi kugeza uyu munsi uru rukingo rwa munani rukora umuti uheruka ni urukingo ruhatse izindi nuza we umuntu witwaga Martin Luther King Jr yari umunyamerika waharanira uburenganzira bw'abirabura we yaravuze ati umubano mwiza n'Imana ni wo muzi w'ubuzima bwiza ni umuzi root y'ubuzima bwiza icyo kintu rero tujye tukizirikana reka turebe siyansi kuko Imana yo turabizi ko ari ibyo kuyiringira ari byo biduha amagara mazima ariko se siyanse yo ibivuga iki na siyanse irabyemeza hari inyigo yakozwe n'uwitwa Addison ikorwa kubirabura b'abanyamerika babarizwa mu itorero bafite itorero basengeramo bega burya kuba mu itorero ntabwo ari ukumenya amahame y'iryo torero ntabwo ari ukumenya ibyo bizera ahubwo ni ukuba ni imibereho yawe nigaragaza itorero ubarizwamo noneho basanze rero kuba mu itorero bigabanya cyane ibyago byo kurwara ibyo bita depression ariko abatari barizwamo bakagira ibibazo bya depression bakajya kunywa ibiyobyabwenge ibintu byinshi ariko uwa muntu ujya mu itorero agahura n'abandi agasenga nawe ku giti cye akaba muzima kurusha utajyayo ikindi cyagaragaye kenshi ku nyigo zitandukanye ni uko iby'umwuka byiza amagara mazima y'iby'umwuka bitera abantu kugira amagara mazima niba uri muzima mu by'umwuka ubushakashatsi bwa siyanse bwerekanye ko abo bantu bizera Imana cyane bayishingikirizaho baba na bazima mu by'umubiri bikaba bizamuka uko umuntu arushaho kwizera ntabwo twizera Imana kimwe uko ugenda urushaho kwizera ugenda ukore witoza kuyizera kuyiringira bituma umuntu arushaho kugenda agira amagara mazima ibituma ya stress yica abantu ibamaze wowe itakugiraho ingaruka amateraniro rero yo gusenga ni ngombwa kandi ukanagira igihe cyo gusenga mu mwiherero ibyo byose ni ibintu bituma kwa kwizera kwe kuzamuka bigatuma na ya magara mazima arushaho kuba meza
abantu bakorera mu idini buryo hari abantu baba mu idini bata ari abakozi gusa bakaba banditse mu bitabo by'itorero ariko batanditse mu bitabo byo mu ijuru. Buri wese azi umubano we n'Imana, icyo kintu agomba kukirinda. Ariko nabo ngabo banditse mu bakora iyo mirimo batarizera Imana, ubushakashatsi bwerekanye ko ibyo bintu byo kuba mu idini ubwabyo bigira ingaruka nziza ku buzima buzira umuze. Ni ukuvuga na wa muntu utaragera ku rwego rwiza rwo kwizera, ariko kuba ariyo gusa, kuba abarizwayo nabyo hari ikintu biri kongera mu kugira amagara mazima. Abantu bagira ukwizera kuri hejuru, bagira kunyugwa kurusha abandi, ibyo twabibonye, bagira umunezero urushijeho, intekerezo mbi ntibakunda kugira nyinshi, nubwo bazigira bahita bitabaza Imana. Kwa cya bintu bihungabanya abantu muri isi, habaho ibintu byinshi bitera ibyo bita turoma, bihungabanya abantu. Ku muntu wiringira Imana biragabanuka cyane cyane. Kwizera no kwiringira Imana nk'inshuti nyanshuti, nk'inshuti magara, ni umuti ukomeye cyane. Ngira ngo ku cyumweru kwiga icyigisho cya mbere mwumvise ubuhamya bw'ukuntu umuntu umwe mu bantu benshi bamaze gukurikiza amabwiriza yababwiye ukuntu yamaze gukira hypertension, yababwiye ukuntu yakize diabete, ababwira ukuntu yagabanutse ibiro byari by'umurengera akaba afite ibiro biri normal. Uwo ni umwe mu bantu benshi byabayeho. Kandi uwo muntu igishimishije gishimisha sinzi n'abandi niba kibashimisha, uwo muntu ntabwo ari umudivantisi w'umunsi wa karindwi. Uwo muntu byibura mu mutwe we aravuga ati bariya abantu bafite Imana ikiza, bafite Imana byibura afite ikintu cyiza avanye ku itorero, bwa butumwa bwo kwitungira amagara mazima Imana yaduhaye. Ni ukuvuga rero niba aya mategeko y'ubuzima adukiza, kuki umuti tutawukoresha ngo tugeze ubutumwa bwiza ku badashaka kubumenya? Abantu bajya bambaza inama, harimo ababishopu, harimo abisilamu. Uwo mwisilamu ushobora kuzamubona ku rusengero, uwo mubishopu ntashobora no kuhaca, ariko iyo amagara yatewe hejuru buri wese asamaye, buri wese akaza kwibariza ese nagira gute, icyo gihe ugahita umubwira ubu butumwa ukuntu Imana yabuhaye itorero ryasigaye, nawe akamenya ati hari itorero ryasigaye ryahawe buno butumwa. Ubwo bikabibaye kwa kuboko kw'iburyo k'ubutumwa bwiza, ntabwo rero ari ikintu cyo gupfusha ubusa. Mu maganya ya Eliya igice cya 3:22 handitse ngo imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho, kuko ibambe rye ritabura, zihora zunguka uko bukeye, umurava wawe ni munini. Umutima wanjye uravuga uti Uwiteka niwe mugabane wanjye, nicyo gituma nzajya nkwiringira. Ese undi wakwiringira ninde? Ninde wundi waguha amahoro yo mu mutima? Ninde wundi watuma ubaho neza? Kwiringira Imana rero, aya magambo yavuzwe n'umwanditsi wanditse Health Power, yaravuze ngo kwiringira Imana ni ukumenya neza bihagije, kandi kuyiringira bituma umuntu agira amagara mazima none no mu gihe kizaza. Arongera avuga ati kwiringira ni nka konti yo muri banki, ni ukuvuga ubyubaka ubitsa buri munsi, nibwo ushobora kuzabyitabaza byakomeye. Ni ukuvuga ntuvuge ngo nziringira byaje, oya, tangira uyu munsi wiga Bibiliya, uririmba indirimbo zo guhimbaza, usenga, usaba imbuto ya mwuka. Imbuto ya mwuka irimo urukundo, irimo ibyishimo, irimo amahoro, irimo kwihangana, irimo kugira neza, irimo ingeso nziza, irimo gukiranuka. Ibyo bintu ugwe neza, wirinde ibyo bintu bibe umuco, bibe ibintu bikuranga. Hanyuma cyagiye byakomeye, uzaba ufite ingufu zo kwiringira iyo Mana, uzaba ufite uburyo urenga uwo munsi. Muri ibi byo kwiringira Imana, umuntu wiringira Imana by'ukuri kandi uyizera aba inyangamugayo. Hari umuntu ushobora kuvuga ngo inyangamugayo se bihuriye n'amagara mazima, ariko ntabwo bitandukanye. Ibaze uzi icyo ugomba gukora, wagera ahantu batakureba ugatandukira. Wahaye misiyo i Buraya ni urugero, urahageze nta muntu nzi hano, ntawe nzi,
ukabufashe kaka yo gutajya gunywa ukubiseho ukoze n'ibindi utajya gukora ngo kubera abakuzi ubunyangamugayo ni ikintu cya mbere gikomeye kubera uzitegeka nta n'ukureba umenye uti Imana ijisho ry'Imana riri kundeba nta uri kundeba ariko Imana yo iri kumbona ubunyangamugayo rero ni indagaciro ifasha cyane mu gushyira mu bikorwa amategeko y'ubuzima kandi tukamenya ko ntacyo dushobora gukora tudafite Kristo yarabyivugiye muri Yohana 15:5 ubunyangamugayo rero butandukanye no kuvugisha ukuri ngiye kubaha urugero hari umugabo witwaga Gandhi Mahatma Gandhi ni umuhinde wakomeye cyane kandi ufite ibintu byiza agiye yigisha abantu baje kumubaza bati umudamu yazanye n'umwana we ati uyu mwana mumufashirize arya isukari yarananiye yanze kuyireka Mahatma Gandhi areba uwo mwana arababwira ati muzagaruke mu kwezi gutaha bagarutse Mahatma Gandhi abwira wa mwana ati mwana wanjye ntuzongeye kurya isukari ni bibi aba bantu baravuga uyu muntu twamubwiye ukwezi gushize twari tuzi ko hari ikintu kidasanzwe agiye gukora baramubaza bati ese kuki utatubwiye ukwezi gushize ukarinda gutuma tugaruka arababwira ati mu kwezi gushize burya nanjye narayiryaga nanjye nari nkirye uyani magambo yanze kubuza umwana ikintu akora n'ibyo mu cyongereza babyita walk the talk ni ukuvuga ibyo uvuga byagombye kujya mu ngiro nibwo bunyangamugayo naho ubunyangamugayo rero butandukanye no kuvugisha ukuri nk'ubu yashaka kubwira umwana ati genda ntuzongeye kurya isukari n'ibibi ariko iyo ubwo yari kuba abaye uwo bita honnête cyangwa honest yari kuba abaye umuntu uvugisha ukuri ariko yagombaga kuba a man of integrity ni ukuvuga umuntu ufite ubunyangamugayo nicyo kintu bavuze ati nzamubuza ubutaha nanjye ibyo mubuza ntakibikora gukorera mu mucyo kumwiringirwa bikwiye kuranga umuntu mu byo akora byose biguha n'amahoro yo mu mutima ntuhora uvuga ngo nahemukiye kanaka bari abambona gute uhora utuje mu mutima ufite amahoro yo mu mutima ubwirinzi bwawe bw'umubiri buri hejuru cyane iyo hari itandukaniro hagati y'imvugo n'ingiro tuba tugaragaje ko tubura ubunyangamugayo ntabwo tuba turi abakristo ni ukuvuga umukristo nyamukristo agomba kuba inyangamugayo nubwo rwose inyangamugayo yose atari umukristo ushobora rwose kuba inyangamugayo nziza ariko ugahusha intego yo kutamenya kristo ugasanga ka gakiza duhererwa ubuntu mu kwizera Yesu Kristo nicyo yadukoreye ntubibonye ariko uri inyangamugayo pe ushimwa n'abantu bose uri inyangamugayo ukaba inyangamugayo ihushije intego ariko twege tube inyangamugayo ziringira Kristo zamwizeye zakiriye agakiza bitandukanye cyane no kubatwa tuvuga umuntu abaswe n'ikiyobyabwenge cyangwa anywaye inzoga hari uyinywa atabizi hari n'aba mwese muri kunyumva hano ubu nugenda ugasubira ku nzoga zikongera zikakubata niba wanywaga itabi niba hari ingeso mbi wakoraga ukongera ukabisubiraho kandi maze kukubwira ko ari bibi ntabwo umeze nka wa wundi uri kubikora atazi ububi bwabyo atarabyigishijwe ubugenda umenye ubwaza Imana uti Mana ko nize ko biriya bintu ari bibi wabinkijije ko ari wowe ushobora guhindura n'umutima w'ibuye ugahinduka umutima woroshye ubwo rero icyo kintu ni cyo umuntu ku giti cye yisuzume amenye ubunyangamugayo bwe buhagaze gute siyanse yerekanye ko hari indwara zo mu mutwe nyinshi zakwirinzwe iyo abatwari dufite ubunyangamugayo buhagije butuma twemera kudahatira ubushake bwacu abandi cyangwa ngo twemere guteshwa agaciro n'ibyumviro by'abandi nuko abandi batubona ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko menya ko atari wowe uri buvuga ikintu wenyine tega amatwi wumve n'abandi cyagiye ufata umwanya ugatega amatwi abandi ukabareka bakavuga ushobora no gusangamo ibintu by'ukuri biri bugufashe mu bugingo ariko nukomeza kuba ibyo bita defensive udashaka kumva ikintu na kimwe nabyo bizakuri ibyo bita stress wumve ko abantu bakwanga wumve ko ibitekerezo byabo bishaka kugutesha umutwe ariko ca bugufi
wumve ko nundi afite ijambo ubahe undi ubwo n'ubunyangamugayo kubaha iby'abandi nubwo utabyemera ijana ku ijana ariko bimwubahire nibye mwigisha ibyawe byiza ariko uko ameze kose mwubahe ubwo n'ubunyangamugayo umwigisha wamaze kumwubaha hari rigere rero umuntu agutesha akavuga ngo wowe ntacyo uri cyo nta wimwemerera Imana ivuze kuri uw'agaciro ninde muntu ugomba kugutesha agaciro kwemera amakosa baguhimbiye kwemera ko bagutesha agaciro kandi uza agaciro kawe imbere y'umukiza wawe nabyo ntago ari ubunyangamugayo mbega ni izo ni extreme ebyiri dukwiye kwirinda kwemera kuteshwa agaciro kandi uri umuntu w'igiciro Imana yiremeye ugasanga umuntu agize stress umuntu bamwe baraniyahuye kubera amagambo bamubwiye akamutesha umutwe wibemerera Imana ya ivuga ku agaciro ivuga kuri uw'igiciro gikomeye nta muntu n'umwe ushobora kugutesha igiciro umuntu uremwe mu ishusho y'Imana ntihazagira umuntu ugukereza uri umuntu ukomeye cyane ibyiringiro bizima rero hari ibintu bita optimism umuhanga umwe wari yari ministre w'intebe w'Ubwongereza mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yitwaga Winston Churchill yaravuze ngo an optimist sees the opportunity in every difficulty n'ukuvuga iki n'ukuvuga ko umuntu ufite ibyiringiro abona mu byago byose ahura nabyo mu bibazo byose ahura nabyo abona amahirwe runaka yihishemo agomba gukoresha n'ukuvuga niba ahuye no gutsindwa n'urugero akabona kugura gutsindwa ari kugira ngo abashe kwiga cyane niba apfushije nk'umuntu wari umugiriye akamaro akabona ko ari igihe cyo kugira ngo nawe abashe kwirwana abashe gukura afatanyije n'abandi afatanyije n'Imana ikintu cyose kikubayeho ugashaka uburyo ukibonamo opportunity aho ukibonamo igisubizo aho guhora ubonamo ibibazo hari umwe abana afata ikirahure kirimo umutobe gihe umwana gicagase hari umwana umwe uzavuga uti yishima turakoze kubera iki ari kureba cyane ku by'umuhaye ari gushima iby'umuhaye undi ahita avuga umpaye ikirahure kituzuye yewe ndashaka ibyuzuye ubahaye ibintu bimwe ariko attitude ukuntu babyakiriye biratandukanye umwe agira amagara mazima kubera yakiranye gushima undi agira amagara abura amagara mazima agira umuze ubwirizi bwe bw'umubiri bumanuke hasi cyane kubera ahoraganya kubera ahora adashima indashima ntishobora kugira ubwirinzi bw'umubiri buri hejuru indashima ihora ari indashima n'ibyo wamuha byose ntabishima hari n'abandi bajyanye hanze ifungo ebyiri zari zifungiye hamwe bazijyana hanze ngo nizirebe hanze zize zivuge icyo zibonye ifungo ya mbere iraza iravuga iti njyewe mbonye ukwezi mbonye inyenyeri mbega ahantu heza indi fungo ya kabiri ziravuga ngo mbonye ibyondo mbonye umwijima ndumva ntashobora no gusubirayo ni ukuvuga babonye barebeye mu idirishya rimwe barebye ibi ahantu hamwe ariko umwe abonye ibyiza undi abonye ibibi bavandimwe mwige kubona ibyiza niba usanze umuntu yakoze ikosa ese nibyo yonyine yakoze ese nta kintu kiza yari yakoze ibyo bintu bikurinde stress bikurinde gutumura guhora urakaye bikurinde guhora utishimye hanyuma uhora uvuga uti ese uyu muntu wakoze iki kintu kibi ubu nta kiza akora ngo nyuririreho ngo tukomeze tubane kubera bya byiza bye wishyira ingufu cyane ku bibi wabonye ku bandi ahubwo shakisha ibyiza uba ari ibyo ugenderaho ukosore na bya bindi bibi icyo gihe rero uzaba harundi muti abantu birengagiza muri ibi ngibi muri ibi byo kubona ibintu neza umuti wo guseka guseka ni umuti ni ikinini cyangwa n'urukingo rutabaho hari umugabo witwa Norman Cousin hano muri kumubona yari umuhanga cyane ni umuntu uzwi muri siyanse ariko uyu muntu mu myaka ya za 70 yaje kurwara indwara ituma atabasha kugenda za ndwara zituma uhora wicaye ugenda nko mu kagari ariko uzi ikintu yakoze yatangiye kureba za filimi zisetsa atangira kujya aseka ibi bintu yabyanditse muri iki gitabo The Anatomy of an Illness yagaragaje ko yaje gukira bwa burwayi kubera iki
uyo duseka ubwonko bukora wa musemburo wa endorphine ya misemburo twabonye yongera ubwirinzi bw'umubiri ubwonko bukora imisemburo myiza ituma umubiri wivura icyo kintu rero bavandimwe mujye museka museke rwose yaseko ivuye ku mutima atari yayindi irimo diplomasi atari yayindi abantu bashakisha yaseko ivuye ku mutima useka ko kubivanye ku mutima ni umuti ukomeye cyane ariko ugasanga nk'umuntu w'umukristo ahora yijimye ahari ngo bagire ngo ni ubukristo cyane oya umukristo wa cyane ni wiri uwitungira amagara mazima ni wa wundi uhorana umunezero wa wundi uhora yishimye wa wundi useka niki kikubuza guseka hari undi muhanga nawe witwa Dr. David McKelland yafashe abana biga mu ishuri rimwe abereka ifoto ya umugore n'umugabo bari kuganira ku mazi abaza abana bamwe ati bari abantu bari gukora iki buri mwana yandika ibyo ari kubona abana bamwe baravuze bati uriya muntu batonganye bameranye nabi barashaka kujya buriya rumwe yatundi muri ariya mazi bari abantu banze gutonganiraho abantu babumva abandi bana nabo barandika ngo bari abantu bishimye babonye nta handi hantu bajya kuganira atari ahantu heza hari amazi bari abantu baryohewe n'ubuzima baje gukurikirana umwaka ushize umwaka wabanjirije iyo test basanga ba bana batekereza ibyiza ku bandi aribo bagize ibyo bita antibodies abasirikare barinda umubiri benshi kurusha ba bana bahora batekereza ibi ku bandi nibo barwaraguritse bamwe batekereza ibi ku bandi bararwaraguritse barasiba kenshi berekana rero ku mwanzuro ari ukutekereza ibyiza ku bandi iyo uri gutekereza ibyiza ku bandi uba uri kubaka ubudahangarwa bw'umubiri wawe iyo uri gutekereza ibi ku bandi uba uri gusenyuka uhagaze ugasanga umukristo afite umuntu yanga ushaka kuvuga ngo ndi gusenga ariko nta gusenga byuzuye nta nubwo uri muzima nta magara mazima uri gufata umubiri w'Imana nabi umubiri Imana yagutije uri kufata nabi kunda abandi batekerezeho ibyiza wihura n'umuntu bwa mbere ngo uvuga uyu muntu ashaka kuba ari umugome ahubwo uvuga uyu muntu ashaka kuba ari umuntu mwiza kuki ubona mu bugome utamubonye mu bwiza ataranavuga ijambo ukaba wamwishyizemo ubwo ntago ari ubukristo ibyo biri kugusenya biri kukwicira umubiri ibi ngibi ntago ari aba bahanga babivuze mbere ntago ari aba basiyantifike babyerekanye mu nyigo zabo bwa mbere mu myaka myinshi yashize mu gitabo cy'imigani mu gice cya 17:22 Imana yandikishije ngo umutima unezerewe ni umuti mwiza ariko umutima ubabaye umutera konda ni ukuvuga uranyunyuka kubera umutima utanezerewe nezerwa nta mpamvu yo kwiyica nta mpamvu yo kwica urusengero rwa mwuka uzabazwa kuki warwishe gufashwa reka umuntu yumve ko akunzwe niba ufite umubyeyi niba ufite umuntu ubona wenda urwaye umuntu zamura ubwirinzi bwe bw'umubiri umwongerera umwereka urukundo ibyo bita care uko umuntu agaragarizwa ko akunzwe niko n'ingufu ze zo kwirindira amagara mazima ziyongera ikindi gukunda ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko iyo umuntu atireba ngiye kubaha urugero hano hari inyigo yakozwe yakozwe ku hari umugabo witwa Davidson Rockefeller wenda Davidson Rockefeller bamwe ntibamuzi ariko niwe mukire wabayeho ku isi reka mbahubwo urugero ndumva ari rwo rwakwihutisha uwo mukire mu mwaka w'1993 yari afite miliyoni z'amadolari 990 ni ukuvuga n'umukire w'uyu munsi ntayafite uramutse uko by'ibyo bita inflation cyangwa inflation ukageza ku ubungubu babaze amafaranga ubu yaba afite miliyari 418 z'amadolari ni ukuvuga arusha umukire ku isi inshuro zirenze bye bivuze ngo uyu mukire ku myaka 55 yari agiye gupfa yarwaye indwara abarwayi bati wowe ugiye gupfa reka ibyawe birarangiye Rockefeller yakoze iki yahise
atangira kujya afasha abantu muzabyumva foundation Rockefeller mu buvuzi mu ma university ahantu hose yagiye ashyiramo ifashanyo uwo mugabo wari ugiye gupfa ku myaka 55 yapfuye abura amezi abiri ngo agire imyaka 98 yongeye arama indi myaka irenga 40 kubera iki kubera yibagiwe agatangira gufasha abandi nabantu benshi bakira indwara kubera biyibagiwe bari gufasha abandi cyaje uri gufasha abandi ubwirinzi bw'umubiri wawe burazamuka cyane indwara abaganga bana niwe zigakira abantu bazagumya gutanga ubanyamuzabumva wenda nta wundi tuzahumwanya kubera igihe gito ariko iyo yamaze gukira kino kintu cyo kwangana cyo kwigundira kudatanga iyo yamaze kubikira n'indwara zari zikomeye nka za kanseri zitangira kugenda zigabanuka hari n'inyigo yakozwe kumbwa imbwa rwose imbwa umuntu wita kumbwa gusa kwita kumbwa agira ubuzima bwiza bari barwaye umutima ariko abantu bafite imbwa bitaho bagakira vuba kurusha abadafite imbwa noneho mbwira rero gukunda umuntu kugira neza umuntu uri bukubwire ngo urakoze ni ibintu rero bya noneho byagukiza kurushaho mu gitabo Testimony for the Church hara mukuri mu volume ya kabiri kuri page ubwo ni bihamya by'itorero kuri page ya 534 mu cyongereza RNG White yaravuze ngo kugira neza ni umurimo ugira akamaro utanze nuhawe uhawe arakiriye ari kutanze noneho akiza indwara araryohewe mu mutima abantu benshi yaba bari bazi ibyishimo biba mu gutanga yahora atanga ako simvuze ngo mugende mutanga ibintu byose oya ni ukuvuga muri bwa bunyangamugayo bwawe menye icyo utanga n'icyo usigarana kuko ushaka gutanga ibintu byose ugasiga umuryango wawe mu bukene ni ukuvuga ariko gira umutima generous umutima urekura umutima ugira neza umutima utagundira hari igitabo muzagerageze kugisoma ni igitabo cyitwa ngo Vaccine Alternatives cyanditswe n'umudokteri witwa Alvin Davis ni umunyamerika w'umudivantiste w'umusaka twagize amahirwe yo kumugira yaje mu Rwanda kwigisha abantu kuba traininga muri ibi bya lifestyle yanditse kino gitabo akita ni ibiki byasimbura urukingo abantu muzagishake mu gisome ni igitabo cyiza kitwereka uburyo dushobora kwirinda ntituzakoresha inkingo kubera inkingo zigira effet secondaire nyinshi zigira zitera ibibazo byinshi mu buhe bwo twakoresha iki gitabo ni cyiza cyane niho rero wanditse ibi mubona gitwa immunity no kuva aya mategeko umunani yasimbura yerekanye kuntu yongera immunity cyangwa aturinda indwara imibereho irinda indwara iyi ni imibereho myiza cyane Imana yatubwiye kubaho ihishura Madame White kugira ngo abantu bayimenye babeho neza. Ibi bintu twize ni ibintu by'ingenzi muzagerageze gusaba Imana mwerekane ubushake bwo kubikurikiza. Ikintu nshaka gusorezaho kandi gikomeye. Ntabwo aya mategeko y'ubuzima ari yatuvura. Ntabwo aya mategeko y'ubuzima wayakurikiza ngo ntuzigere urwara bizagabanya indwara bizatuma umererwa neza ariko bagenzi muzirikane iki uko wakwirinda kose menya ko Imana ariyo itanga amagara mazima ni ukuvuga iki Imana ni ikiza abaganga bashaka kukuvura ariko Imana ni ikiza yarabyandikiye mu kuva 23:15 ko ariyo Imana izadukiza indwara ni ukuvuga ntazagira ukubeshya ngo ndakiza ngo ibi bintu nakoresheje narakize ahubwo umuntu uzumva atanga ubuhamya bwiza nuzavuga ati Imana yarankijije icyo gihe rero uzaba rwose uhesheje ikuzo umuntu watanze ubutumwa umuntu ni ukuvuga ni umuntu ukuvura ni Imana ikuvura yaguhayemo imiti Imana niyo yo gushimwa uyu munsi rero hari imbere yacu hari urupfu n'ubugingo hari imigisha n'umuvumo ariko Imana iri kutubwira iti hitamo ubugingo ubeho Imana tubashishe rwose guhitamo ubugingo hanyuma tubeho kandi tubeho tuyihesha icyubahiro Imana yanjye Imana yacu ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.